novuga ibintu nakoze ni byinshi cyane. Nankoye inzoga. Okay. Nankoye inzoga z'uburyo bwose. Yego. Iziri iwacu muri Kongo uko zimeze ko izahabaga zose. Za Kanyanga, za Gahuzi. Za Primus, za Kahuzi, za Safari, za Simba zose narayinkoye. Yego. Nubwo mvuga ngo nankoye inzoga nitabi narayinkoye n'urumogi narayinkoye. Nankoye urumogi. Nankoye urumogi inshuro zigera nko kuri 5. Ntibwakeye. Sa 10 z'urukerera. Umvishije amakuru abantu impuruza mu muhana muri quartier kuko hari ikibazo cyabaye ni ikibazo se nyabaki cyabaye nyanaka yahiye yanshuti yawe yahiye yashanye n'umuhungu w'umunyamurenge narahindukiye nsanga umuntu yamfatiye pistol yanagurye narahindukiye mbona pistol ngomba ni pistol ndavuga ati gwanje rurarange barambwira ngo manika amaboko Yes, inshuti bavandimwe ba Sultan TV muherere yatandukanye reka mbahe ikaze mwe muri muri gahunda zanyu zitandukanye muri mu bihugu bitandukanye mu turere dutandukanye ku migabane itandukanye mbahe ikaze cyane ku biganiro tubategurira hano kuri Sultan TV njye kuri mike nitwe intore y'ibwamikega nuko hani wabona abantu nuko twahisemo kwatsiga icyaniro kugira ngo kizahore cyaka kimurikire bene nyira kivuruga Nuko gahunda ni imwe dukoreye abantu tuba dukoreye Imana kandi iyo dukoreye Imana nanone bigaragara yuko imirimo dukorera Imana biranga igaragariye ku bana b'abantu nuko natwibereye mu muhamagaro yaduhamagaye twaritabye hanyuma ngubu matangazo tubaha cyangwa se ibiganiro tubaha biri kunyuraho bivuye mu rwa mukuru Nairobi aho ni muri Kenya reka mbahe ikaze hanyuma nawe utarakora subscribe kino cyo gihe cyiza koko ibihesi bya bindi ndetse n'inshusho nindi ubu ni mu muhamagaro hagati kugira ngo dukore icyo twahamagariwe murabizi ko ni dukora neza tuzahema kandi nitagwisariye gusarura ntabwo bikiri byo kwibaza ahubwo ni by'Imana yaduhaye tuguhaye ikaze muvandimwe tunahaye ikaze abadukurikiranye nuko turasaba ko utangira twibwira tumenye uwo tugiye kuganira n'uwo tugiye kubana muri bino biganiro biri bufashe benshi bahereye atandukanye bityo ni byiza ko tumenya uwo turi kumwariwe urahawe ikaze cyane yego murakoze cyane munyamakuru wacu nyabanita Kiruhura Alexi ntuye Nairobi mu karere ka Gidurai yego niho ntuye ndi umugabo ndubatse yego fite umudamu umwe n'abana batandatu yego abahungu batanu n'umukobwa umwe umukobwa ni wa gatandatu yego sengera mu itorero rya Release Release International Mission Release International Mission yego ndu munyamasengesho ni wo murimo ukora mu rusengero ubu ni wo murimo murakoze cyane ukora tuguhaye ikaze ngo tuganirize benshi aha muri ino nyubako ntago bo biragaragara ko zitari benshi ariko abagiye kudukurikirana ni benshi baratandukanye bityo dufite impamvu nyinshi zatuma twumva ko tutari twenyine hanyuma mu kuguha ikaze muri wize kudufasha nuko wisanzura ibimenyetso bitwereka ko wisanze yego hanyuma tugiye kuganira uri umunyamasengesho niwe muri mukora mu materaniro cyangwa se mu nzu y'Imana aho nisaba cyane tugiye kuganira uduhe ubuhamya uduhe urugendo rwawe rwo gukizwa uduhe byinshi bityo iyo duhamya imbaraga z'Imana tugahamya ibyo Yesu yadukoreye turimo duca intege ubwami bwa Satani bityo tugapromotinga ubwami bw'isumba byose kuko twebwe tutabifashwa n'inyama n'amaraso nanone ni mwe muyereza kudufasha turasaba ngo utuyobore mu masengesho atari maremare aduha amavuta yo kwinjira muri ubwo buhamya kugira ngo tubugezeho benshi asande cyane urakoze kubera kuko uduhaye umwanya kugira ngo tugire icyo twavuga yego cyangwa se twatangariza abantu kuri rikora nabuhanga ryanyu mbere tutaragira icyo dukora kuko tugiye kwinjira mu buhamya bwacu mbese bwaduteye kugira ngo tubashe kubonana kuri uno munsi yego tunakomeza kubishimira cyane dukomeza gushimira n'abaza kudukurikirana bose kugira ngo bize kubabere byiza cyane hanyuma tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana kubera ko n'ubundi mbivuze ko ari ubuhamya kandi ni umunyamasengesho turaza no gusenga kwereka Imana kanya tugiye kujamo kuko Imana niyo dushyira imbere muri byose reka dusome
mu gitabo cha Zaburi ni igitabo kirangwa n'amashimwe y'Imana cyane niho nibanze cyane turaza no gusoma mu Efeso ntago turi bubwirize yego ariko no kugira ngo twifashishe muri buno buhamye bwacu ni igitabo cha Zaburi nuko abantu nyine babizi isura ya 37 aza gusoma ahantu nk'ahane no ku murongo wa gatatu kugeza kuri gatanu yego aravuga ngo twongere nanone dusome mu gitabo cy'Abaefeso Abaefeso kangahe Abaefeso ni gatatu murongo wa 20 Abaefeso now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask for komeza yego gatatu yandi kora ibirenze murongo ya ya aravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo amen amen teka dusenge tuyambaza imana mu runo mwanya tukekuje mwami Yesu Kristo duciye bugufi imbere yawe yego dusabye imbabazi kuko uri umunyembabazi w'ibihe byose tugeze muri runo mwanya mwiza wewe twemereye tukaba hano hantu dushobora kubipanga nk'abana b'abantu cyangwa se tukabiteganya ariko ntitubigereho ariko mana tukweretse uyu mwanya tugiye kwinjiramo ni umwanya mwiza ni umwanya w'ubuhamya ni umwanya wo kugira ngo tuvuge icyo wadukoreye cyangwa se twamamaze imirimo itangaza wadukoreye bana natwe amasaha tuza kumara hano hantu umwanya tuza kumara hano hantu igihe tuza kuvira hano hantu bane natwe utugirire neza mu biganiro tuza kuganira mu magambo tuza kuvuga abaje kugira icyo yamarira abantu abashe kugira icyo yahindura abantu benshi bashobora kuba bihebye bacitse intege bafite ubwoba mu buzima imbaraga zawe zibashe kubinjira ngo zibakoreremo urakoze kuza kubana natwe ni mwizi na Yesu tusenze kandi twiringiye amen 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 urakoze cyane hanyuma iby'Imana yadukoreye ni byinshi ubwo turagenda tureba ibyo twasangiza benshi ahangaha bikabakomeza iyo dutanze ubuhamya ukwiye kuzamura imbaraga z'Imana no kwisingiza no kwishima ku byo yakoze ndetse tukanaca intege ubwami bwo kwa Satani nanone twumve ko dukomeza n'abandi bari mu bihe nk'ibyo ngibyo kandi n'ababirimo mukomere tugiye kumva iby'Imana yakoreye muvandimwe ubwo nawe ibyo izagukorera ni byinshi ndetse n'ibyo yaje gukorera ni byinshi gusa nuko nyuma yaho bizarangiza dusomye Zaburi y'amashimwe muvandi duhe ubuhamya bwawe okay murakoze cyane kandi turakomeza tubashimira kubera ko ni byiza yego mu byo dukora byose n'ishingano n'umuntu twahamaga n'ishingano ariko kandi hari n'abatazi gushima yego hari abantu batazi gushima ariko dukomeje kubashimira cyane kandi twumva twishimiye kubana namwe hano hano yego tugiye kwinjira mu mwanya w'ubuhamya ubuhamya bwacu mbese ni burebure yego ni burebure iby'Imana yadukoreye ni byinshi yego mu buryo tutobivuga mu mwanya muto ngo tubirangize uretse no mu mwanya muto buri munsi uko bukeye nuko bwije duhora twakira ubuhamya umuririmbyi yavuze ngo nubwo ngo yafata nk'impapuro zose yakwandika iby'Imana yamukoreye ntiyabirangiza ni muri uwo mwanya natwe dufite ubuhamya kunjamake turaza kubakira kunjamake wenda Imana nitugirira neza tuzagenda twagura kubera kuko ni byinshi cyane tuzi Imana yadukoreye niyo mpamvu tugiye kubutanga hagati aho ngaho mfite ubuhamya bwinshi ariko wenda ndavuga urugendo rwanje kuva ntarakizwe kubera ko abantu babayeho mu buzima akenshi cyane nkatwe abanyamurenge umva umuntu ngo yabaye umukozi w'Imana cyangwa se yabaye umuntu runaka ariko waje gushakisha ikintu igihe yakirijwe ukakibura ariko njewe ngiye kuvuga kuko nigeze kuba umunyabyaha ningeze kuba mbese umunyantege nke nibyo ngiye kuvuga hanyuma dukomezanye n'ibindi mu buzima busanzwe njewe nabayeho ndi umuntu maze kumenya ubwenge ndakura nakuze nk'abandi ariko maze kumenya ubwenge
nisanga mu bintu wenda tatekerezaga. Kora ibyaha. Kora ibyaha. Wenda by'imyaka narindimo. Ibindi by'urujijo, ibindi by'urugomo. Ariko icyo gihe cyose nakoraga ibyaha, numvaga kuko ari nta kibazo. Umutima utanshinja urubanza. Kuko ni ibintu nta kindi kintu narinzi. Gusa narinzi ko Imana ihaba. Narinzi ko abasenga basenga. Narinzi kuko umuntu yakoze icyaha Imana itameregwa neza cyangwa se itabyumva nkuko bikwiriye. Hanyuma nabayeho mu busore bwanje, mbese mu buto bwanje ndi umuntu w'ikirara, mu yandi magambo ndi umuntu w'ikirara, nari umuntu w'umukunguzi, nari umuguruguru, mbese mu yandi magambo novuga ibintu nakoze ni byinshi cyane. Nanyoye inzoga igihe kitari gito, kandi muri uko kunywa inzoga kwanje ibyo abantu bita kunywa inzoga biratandukanye. Hari abanywa inzoga bafuroda, hari abanywa inzoga banamuje ku mugaragaro. Ibyo byose narabikoze. Nanyoye inzoga furoda cyangwa se nihisha kugira ngo abantu batabasha kumenya ko si ikintu cyiza. Kunywa inzoga ni umuco mubi, ni icyaha. Hanyuma za kugendera muri icyo gihe cyane, igihe kitari gito, ni nacyo natwayemo iminsi myinshi. Nimwera akayoga, nimwera itabi, ariko mforoda abantu kugira ngo ntibabimenye. Uretse n'abantu kugira ngo batabimenya, n'ababyeyi banje ntabwo bamenyaga. N'abavukanyi banje n'umuryango wanje ntabwo bamenyaga. Hanyuma ho inza nanone kureka ikintu cyo gufroda. Impamvu nakiretse nuko hari cyabinteye. Nabonye ko nta mpamvu yo kuma kwisha. Kuko hari igihe nazimwaga nanone bikarangiza bigaragara. Kuko hari umunsi umwe nazimwoye nshaka guhisha ababyeyi, data wamzara arabibona, arambwira uzumwe inzoga ndamuhakanira, hanyuma nza kumasha muri jewe ndavuga ati bindabyo noneho kama mbaya nimba ari ibyaha reka mzinjiremo kumugaragara. Nanone mbirimo yego nuko ninjira kunywa inzoga ku mugaragaro, ndazimwa ndazimwa ndongera ndazimwa. Nanyoye inzoga z'uburyo bwose, iziri iwacu muri Congo uko zimeze, ko zahabaga zose, za Kanyanga, za Primusi, za Kahuzi, za Safari, za Simba, zose narayinywoye. Kandi inzoga nge zangiraga ububasha, narazimwaga ngasinda, mbese bikamerera nka nabi, ku buryo nakora amakosa menshi cyane kubera ubusinzi. Nyuma yaho nakomeje kunywa inzoga, ariko zankoresheje amakosa. Nuko mvuga ngo nanywe inzoga n'itabi nararinywe n'urumogi nararinywe. Nanywe urumogi inshuro zigera nko kuri 5. Ndetse byaje kungiraho ingaruka, urumogi rwampushije inshuro zigera kuri 2 urupfu. Muri ubuhanya bwanje tugira turekera aho ngaho bavuga ko urumogi ari itabi riremereye cyane. Ni itabi riremereye. Iyo urinywoye hari ukuntu uhita nyine ubwira amareaction. Ubwira amareaction ugaharibisha, ukaba ubwenge bwova ku gihe. Urumogi rwa mbere urunywa wumvise gute, nini cyari gitumye kwiguteye kunywa? Njyewe icyanteye kunywa urumogi umunsi wa mbere n'abandi bantu b'urubyiruko twasangiraga bo barunywaga, bahita bambwira ati wowe unywa itabi ntago rikora. Sogongera kuri umugi wumva uko ruzarumera, rugira swing cyangwa se rugira style yago nziza cyane itameze nk'itabi. Ndarunywa maze kurunywa narunywereye ahantu mu nzu twarimo tumwera inzoga, narunywoye ntariye, nanywoye akanyanga kenshi cyane. Uwo munsi twari kumwe n'abahungu twamwanaga, turi kumwe ndetse n'abasirikare. Hanyuma ruza kumfata kubera ko ntari nariye, rungira ububasha, ruramfata. Icyo namenye njewe gusa urumogi nje nararugumvise uko ruteye n'uko rumeze, ntabwo ari ibintu mvuga kugira ngo wenda abantu bumve ugutandukanye. Icyo nabashe kumenya nararunywoye sinumva ko nagize ikibazo muri njewe. Ikintu naje kumva agaseseme kubera ko ntari nariye, nanywoye akanyanga kenshi mu rumogi numva iseseme, mpita ntangira kuruka. Tangira kuruka ndaruka, ariko nkaruka amazi y'akanyanga sinduka ibiryo. Ikindi kintu cya kabiri, urumogi nararunywoye
ngahita mbona ibintu byose turi kumwe nabyo yaba ari abantu yaba ari ikintu ikintu cyose sinkibone umwanya wacu umuntu nimba ari munini simubone ko ari munini kabona yahindutse yabaye nk'ubusa yabaye ngisindano kabisa niba umuntu yaragahonje nkabona niwe wabaye munini none nireba muri njewe nje nyine mbese ku mubiri wanje nareba ukuguru kumwe nkabona kwabaye kunini kandi yose busanzwe amaguru abangana nareba ukuguru kumwe nkabona kwabye naguma kukwitegereza nkabona ko kuroma kuzamuka gusa kuroma kuba kunini nareba uku nkabona kwagumye kuba guto none kitereje natatse abandi bari kumva iboga nta kibazo bari babimenyere nkataga ngabwira ati kundi kubona nagize ikibazo ukuguru kwanje kwabye kwabaye kunini kwabaye kunini uku kundi kwabaye guto none ndagira gute birangendera gute hanyuma icyo naje gukora ubwenge bwarashize buva kugi ikintu naje gusigarana kuko Imana igira umugambi ku mukozi wayo yaba uri mu byaha tukihebe gusa uzafe kwizera Imana kandi unayisunge icyo gihe nari mu byaha ikintu umutima waje kunkubita gusa icyo gihe nafutse urupfu rw'urumoke numvise umuntu ambwira ngo ugiye gupfa ntacyo kwatura mu kanwa kawe kugira ngo ubuzima bwawe bwongere bugaruke ikintu nakoze sinabwiye barya narasenze mutima kandi ndumupagane nasinze na ngurumoke mbira Imana ngo mana nunkiza hano hantu nunkura hano hantu nzagukorera nzaba umukozi wawe amen aho sinamenye uko navuye yego sinamenye uko banambuka ijuruzi nza kwisanga mu wundi muhana w'iwacu aho twamwereye ntabwo ari mu muhana w'iwacu nza kwisanga mu wundi muhana sanga naraye mu nzu ntazi none ubukembaza abantu tese byagenze gute ko naherutse twamwereye inzoga mu madegu abona abagenzi banje banzanye none hano twahageze gute ko ntabwenge nari mfite barambwira ati wewe ntiwaruzi ibyo urimo wanywe urumogiro wo gufata hanyuma usa n'umusazi ntiwabashaga kugenda ntiwabashaga kuvuga turakuzana ni hano waraye niko byagenze ariko nibuka ko nanywe urumogi nuko hanyuma uwo munsi mfuka urupfu rw'urumogi muri izo nzoga indi nshuro ya kabiri nanywe urumogi ushaka kunyica nararumwoye nje ahantu ku musozi ndaryama aho hantu habaga hari ahantu habi bamayimayi baga bahaca buri mwanya interahamwe zarahacaga hanyuma ndarumwa ndasinda ndyama ku musozi buraca ijoro ryose nza gusanga ntahura ibitangaza by'Imana ndavuga ngo ahantu ushobora kuba nari nahago ariko ndahafa muri izo nzoga nanone nanywoye napfutse impfu nyinshi cyane ariko muri izo mpfu izo zibiri z'urumogi n'izindi zibiri z'umuriro je napfutse impfu z'umuriro sinzi singihiye umuriro gusha ibyo byagenze gute nibyo ngiye kubabwira urupfu rwa mbere napfutse g'umuriro dutuye iwacu nanywaga inzoga hakaba umufurero wacuruzaga inzoga mu muhana hanyuma akaba inshuti yanjye cyane tugasangira ku buryo ndatangaga amafaranga ngure inzoga uko byagenze buri gihe iyo yazanaga inzoga yarampamagaraga nta telefone ariko yarampamagaraga yamenye uburyo atwara mesaje kanshi kaho arambwira ati nazanye inzoga hanyuma wewe nijoro uze kuza sinafungura inzoga udahari ngo tuyite sangire ariko yari inshuti yanje cyane ariko yari inshuti y'inzoga hanyuma muri iryo joro n'Imana nuvuga ko ari Imana yabikoze kugira ngo singende hanyuma nari muri maki icyo bita maki urakize urabibona abantu babiga bari muri CZM baje kurangiza bagira ahantu bahurira kugira ngo bakomeze biforume bakomeze bakore repetition y'ibyo bize practice mbese aho hantu umutima ni nka Imana ariyo yankoreyemo sinatekereza kuko hari inzoga ndibagirwa ariko nari kugenda kuko bari bampamagaye ngo ngende turare tumwe inzoga icyabaye njewe nguma muri make kubera igipindi cy'abacu zaranyibagije kuko hari inzoga ndaryama buraca ntibwake saa kumi z'urukerera twumvishije amakuru abantu impuruza mu muhana muri karitsiye kuko hari ikibazo cyabaye ni ikibazo se nyabaki cyabaye nyanaka yahiye
Yanshuti yawe yahiye yashanye n'umuhungu w'umunyamurenge umunyabyinshi wo mu Kamombo. Yego. Ariko ndashima Imana kuko uwo muhungu yarangije neza nubwo yahiye. Umuhungu yarahiye ariko yaratuye imbere y'abakozi b'Imana arabahamagara yatura ibyaha arireka uwo muhungu aja mu ijuru. Nako. Bavuga kwa umuriro byagenze. Uwo muriro yari essence uwo mupfurero yagiraga moto. Yego. Ashira ibido rya essence. Yego. Hanyuma sinzi nimba uko byagenze nimba ari itabiga bakongeje uko byagenze kose ni essence yari mu nzu. Hanyuma bari kumwera mu kiramba aho bita mu kiramba bari kuwanywera inzoga n'uwo muhungu w'umunyabyinshi wo mu Kamombo. Abantu benshi baramuzi bashobora kubyumva bakamutanga baramuzi. Hanyuma baza kunywa inzoga urumva abanywa inzoga babasinze urumva ni itabi bamuriraka muri ruraka babatwika barasha. Icyo barakoye n'uwo muhungu ataracikana atarava mu mwuka. Ariko wa mupfurero we kera yari yahindutse umuyonga amagufwa yose n'utugufwa gusa bari kubatoranya. Yego. Konje narahigereye ndareba ariko sinarebaga ngo ntange ariko abantu bahiye nareba ukuntu narinje ishobora kuba ari wabaye koko. Nabihisha ababyeyi, nabihisha abavukanye, nabihisha abaturanye. Binguma umutima ndavuga ngo nzabitangira ubuhamya nabyo. Amen. Imana ishimwe. Mupfu Imana yankijije. Yego. Ugo rupfu nago ndarusimbuka gutyo. Mana yarakoze. Urundi rupfu rwa kabiri nasimbutse gumuriro. Nigihe nabaga ndi ku ishuri kubuka ibukavu mbese narigaga ibukavu ndo munyeshuri. Yego. Ariko icyo gihe nari maze nko gufatwa maze nko gukizwa. Ugo rupfu rwa kabiri gumuriro nari maze gukizwa. Yego. Hanyuma maze gukizwa ngira ubuzutse bwinshi cyane ndasenga zanibaza ko n'impamvu none nshobora kuba tarasubiye inyuma ari ayo masengesho nasenze ngifatwa. Yego. Buriya abantu bacokora abantu basenga ngo uyu muntu karabikora gutya karabikora gutya ahubwo kugira ngo umucokore wamwere ku murongo kugira ngo abikore kuko abari mu mbaraga nishi cyane. Ni moto ya kwanza. Moto ya kwanza. Iriya moto ya kwanza niyo abantu benshi bakuru umusingi. Yego. Cyo gihe narasenze sinitaga ahantu h'ubusengero. Nasengeraga mu rusengero, nasengeraga mu rugo, muri foye. N'abandi tubana, twabanaga n'abahungu ari bakijwe ariko kandi kabona bari mu ntege nke. Ntabwo basengaga. Kabasiga nkaja mu rusengero. Kabasiga nkaja mu byumba. Narasenze cyane ibukavu maze gukizwa. Icyo gihe urupfu rw'uwo muriro nago rwansimbutse cyangwa se ntigwangeraho. Yego. Uko byagenze. Nawe uraga ndara mu rusengero rwa Methodiste ibukavu. Yes. Senga. Mu buzima bwanje ndasenga ariko umwanya munini mufata ndinje nyine. Yego. Cyane cyane usanga abantu bagira amatimu bagira ibikundi babarizwamo. Yego. Ariko ahanini nabaga ndi mu bwiherero nje nyine. Nkumva nibwo nsenze Imana ishaka kunumva cyane kuruta uko noja mu ruhame rw'abantu. Nubu niko bimeze. Ndasengana n'abantu kandi gusengana n'abandi ni byiza cyane. Birakwigisha bikongerera izindi imbaraga utarusanga. Ariko kandi uri wenyine hari ibyo wiga Imana ikwigisha uri wenyine. Hanyuma icyo gihe ibukavu habaye intambara y'abashi n'abanyamurenge. Yamabuye. Hagari intambara y'amasasu. Icyo gihe hari amakimbirane ku banyamurenge n'abashi. Turi ko abantu bamaze iminsi batotezwa ariko icyo gihe ntago yari amasasu yari amabuye. Twaragwanye guhera saa 11 z'urukerera kugeza saa 8 za kumanywa. Haje kuza inzego za leta zikomeye abarizo zihagarika iyo ntambara. Ariko iyo ntambara muri je ntago nari nateganye kuko wenda nshobora kuyigwana. Yego. Kuko iyo ntambara yakomerekeje abantu benshi abana b'abanyamurenge bagera kuri 40 mabuye gusa. Ariko nje ntawe na rimwe ryanituyeho. Zanibaza impamvu kagwa none nuko nari naraye mu masengesho. Urusengero rwa Methodiste nari narayemo rugira biro. Iyo biro ntabwo ari iy'abanyamurenge gusa. Niyo askofu ni ya askofu wa Methodiste. Yego. Ariko abanyamurenge bakagira urusengero rwabo. Iyo ofise bakayihuriramo n'abanyamoko. Yego. Yarabaga ya bose. Ni ya bose ariko yari yitaruye urusengero rw'abanyamurenge. Antu bita muhumba. Niho Methodiste iba kugeza n'ubu wenda niho iba. Hanyuma iyo ntambara imaze kuba nje naraye mu rusengero indani. Mu rusengero haba hari ibikoresho byose nk'uko mubyumva namwe mubibona n'uko by'abanyamasengero. Hariho ma speaker, hariho ariho za generator, hari harimo ibikoresho byose byo mu rusengero. Ndaryama.
ubwo rusengero nari narurayemo nje nyine hanyuma akamupastere oni buti gigi mukuru wa koloneli wili yego abamuzi bashobora kumumenya ubwo rupfu nawe nzavuga ko none yarusimbutse icyo ntamenye nu sinamenye ko yarurayemo bugaca cyangwa se yarurayemo bagatwika urusengero ahari yari muri office muri biro iwe niho yari yaraye kuko yari umushumba twe twabaga dusaza utumatora gusa mu rusengero tukasenga twarangiza tukaryama je nari narurayemo manifestation iba saa 11 za mu gitondo abamambure nibo ba provoce manifestation cyangwa isinyigaragambya barambika amabuye muhanda batega imodoka z'abashi bahagarika imodoka abashi baragumuka icyo bihutiye abashi imbere y'ibindi byose bihutiye kuza gutwika urusengero rw'abanyamurenge mbere yuko bagira icyo bakora ku banyamurenge baje mu muhanda bagwanya abanyamurenge bihutiye gutwika urusengero rw'abanyamurenge baraza ubwo hari nka saa sizeri za mu gitondo nanje ndabyuka nta makuru yego cyo genda mitandao yari hari ntaza WhatsApp n'inshi zabaga ariko nari nzi ko hari manifestation ariko sinibuka kuko ndashobora kuja gusenga icyandi mu gusa cyaruse cyo gihe nari mu nsengero ibyifuzo bitandukanye birimo gusengera umwana nari narabuze umwana turaza kuhagera hanyuma mvaho hando so turusengero gate pura ni gikundi cy'abashi cinshi cyane bona kuko baje nabi badafite isura nziza nsa n'ubakwepse ariko sino bahunga cyane bacamo tibagira icyo bantwara kaza numva gusa bari kumbwira ngo umunyarwanda umunyarwanda bona harakantu icyabaye nashitse ku muhanda nsanga abacu bafunze umuhanda kera batangiye kugwana n'abashi ari abakobwa ari abahungu b'abanyamurenge bari bahagurutse kuko bari bafite akarengane bariko bashaka kwirenganura ahoraga batotezwa buri munsi bakubise umuntu bateye mu ndicuma bafata icyemezo cyo kwigaragambya kandi ntabwo bari bakoze amakosa hanyuma nanje waraye mu masengesho mvuye mu rusengero mpuye n'igikundi cy'abashi kije gutwika urusengero ntabizi abanyamurenge baranangira kuraje twafunze umuhanda wewe nturi umunyamurenge ija mu myigaragambyo naho ntakindi nari gukora nagiye mu myigaragambyo gusa sinagwanya mutere umuntu ibuye aho ngaho intambara imaze kuba nanje narimo nshaka ukuntu nikiza kugira ngo wenda batatwica mu kanya gato twumvise ku rusengero ruhiye kujya naraye mu kanya gato nyuma y'iminota nka 30 rwa rusengero barukongeza rurasha rurashira umuyo icyo gihe ntahura imbaraga z'Imana ndavuga ngo ese iyo nje kuryamira nkageza saa moya kuko abantu bari bakurikira urusengero abantu batwika urusengero nta mpuhwe z'umuntu baba bafite yego urusengero rw'Imana nta mpuhwe z'umuntu baba bafite kandi mwari mu migwana kandi twari mu migwana aho hantu ntahura imbaraga z'Imana ndavuga ngo Imana ifite icyo yakoze kugira ngo simpira wawe ubwo ni urundi rupfu nasimbutse urundi rupfu nasimbutse n'ubwo isasu yego nigeze kugenda ahantu ndi gutembera nari ngiye mu madego pura n'abamayimayi kandi murabona iraruguri wacu kwica umuntu zari byoroshe n'ubu biroroshe ku bantu badafite umutima bafite umutima wa kinyamaswa yego pura nabo icyo bakoze ntabwo bari bagamije kunyaga bari bagamije kunyica ariko muri bo basubiranamo mwaravuga ati reka turage kumwica ahubwo tumuhaze ifaranga umwe kera arakata arapfukama akata sefu ashyira umututu bena undari inyuma arambwira ni manika amaboko ndayamanika arambwira ngo mfitiki ndavuga ati tacyo mfite ufitiki tacyo hanone nambaye agapira udupira twa kera twari duhari kari gafite nk'amashini hano gutya ahita abona imashini iri kurereta ugiye gusupfukamye waba yamubwiye gusa banza umureke tubanze turebe ko hari ifaranga afite niba ntazo turamwica arafungura asanzemo ifaranga nani ifite dolari 9 dolari 9 ku mufuka arazifashe numva abonye ni barongorera miti tumwice undi iti tumwice baje impaka barareka bafunga sefu arambwira ngo rekera duhindukire icyo gihe kandi mfuka urupfu ikindi gihe nafutse urupfu hano muri Kenya icyo gihe nacuruzaga amandazi 2016 mu ijoro twagendaga mu ijoro mu masaha 10 kujya kurangura hanyuma pura ntungitoroshe hanze hasi gutya
ndagenda nawo polisi bambonye abapolisi bino bagibyatsi yego bari bagibyatsi bafite basana abantu basinze icyo nakoze sinababonye bahise bantunga itoroshi maso nsa n'umuntu uhumye mu maso narahindukiye nsanga umuntu yamfatiye pisto be nagutye arambwira icyo gihe hari ameze nabi hari abajura hano yego muri quartier barabarasaga buri munsi none babona natunze itoroshi bibaza umuntu utunze itoroshi hano atari umupolisi baravuga ati uyu muntu ko biri kose afite icyo agamije narahindukiye mbona pisto mbona pisto ndavuga ati rwanje rurarange barambwira ngo manika amaboko ndayamanika ufite iki tacyo none kujya manitse amaboko gucya kaba mfite bibiliya ukuri guhari hari ikintu gikiza bibiliya ni nziza kaba mfite bibiliya cyo amaboko wabarayibona nkuko na bible unatoka kuomba usanga iyo bible imekupona ngo tayari uri kumekufa wapa kuna wakora wenye tunaua kila siku umunsi nabwo mbona simbutse urupfu kiri umupagani ibyo byose nabigendeyemo nanywe inzoga naranasambanye naranasambanye nanywe inzoga nakoze amanyanga nari umuntu wa manyanga mbese umubandi mu magambo ahiye nari umuntu w'umuhari bifu muri kari cyangwa ngeze hose nari umuntu babaga banzi ko ahantu ngeze nshobora kuba nokora ikintu ikindi kintu mu bantu bari banzi burungana mu buzima bwanje ntabwo banagiraga nije wahora guri chef mu gikorwa icyo ari cyo cyose cyaba ari igitendo kibi bakanshira imbere uretse no gushira imbere nta wanjaga imbere kuko sinashaka umuntu unje imbere mu bikorwa bibi ataje gukora akazi ataje gukora ikintu kibi kirenze cyanje ibyo narabikoze cyane ataje gushika hagata kananiko ataje gushika hagata kananiko je ngashaka nuko ari nje ugaragara muri ibyo bikorwa bibi kandi nkabigaragaramo nyine nkanabisohoza kwari giye muri quartier bate hari umuntu umwe wigeze kumbwira nambaraga gukofi yabena arambwira ngo ziko ntari nzi kuteye mu maso mujewe ngo nageza ntinya no kukwegera ngo tuvugane no kuvuga ngo erega no mu bubandi bwanje cyangwa se ubupagani bwanje ntago navugaga amagambo menshi nigiriraga amagambo make akabereka abantu narabamfunze sinashaka kumuntu ndeba mu maso nagiraga nabi cyane Imana yangu hantu wakomeye Imana yarakoze ahantu wakomeye cyane iyo nje kuba mpagumye kugeza ubu ngubu nshobora kuba narapfuye cyangwa naramaze abantu yego cyangwa naramaze ibintu cyangwa uri muri prison cyangwa ndi muri prison mfunzwe kimwe n'abantu bamakosa ko babikora urakoze cyane hanyuma wavuze ubuzima bwa mbere yo gukizwa na nyuma yo gukizwa ndashaka noneho ngo utubwire umunsi mpamagazi yaje muri we wumva uravuga ati enough is enough mbivuyemo ndakijijwe noneho turashaka kumenya uriya munsi wa mbere icyari kiguteye kuvuga ati mbivuyemo ndakijijwe Ok, urakoze cyane. Ujya nta muntu ukizwa atazi igihe yakirijwe. Cyangwa se ngo uvuge ngo usanga warakijwe nta mpamvu ntacyabiteye. Njewe urugendo rwo gukizwa rurabura nta muntu wifuza guhora mu bibi. Cyangwa nta muntu wifuza gukora ibyaha. Abantu benshi bifuza kubivamo. Ariko imbaraga zo kubivamo zikabura. Zikagora. Rero bisaba ku bantu basenga ko basengera abantu batarakizwa kugira ngo bave mu byaha. Kuko ni mufite urukundo wabisengera kandi bikaba nge narabikoze ndavuga ati wokizwa ndakizwa nyumaho maze ukizwa namaze nk'ibyumweru bibi ndasubira nsubira mu pagani mu nzoga bitewe n'inshuti yego ndasubira nsubirayo ubwa kabiri nabitewe n'urupfu rw'ingwara nasimbutse nari nayibagiwe ya malaria yarigiye kunica icyo gihe waruri hehe nari mu minembo nari mvuye ahantu bita imisisi mvuye mu bucuruzi hanyuma ngo ngere mu madego ngo hari malariya iyo malariya niyo yavuye mu gukizwa kwanje nabwo narayigwaye ntubwenge ahanje hararangiye ababyeyi bari kundeba kuvuga ati birarangiye kintu nakoze naratuye mu kanwa kandi ndavuga ngo nukura ahantu ndakizwa mvuye mu zaha kuko ibi bintu byose ndi guhura nabyo sinshobora kuzabipfiramo sinshaka kuzapfira mu zaha fata umwanzuro uwo munsi mbivamo ndavuga ngo ndaseze tibizarekera aho ngaho ko gukizwa abantu bari bazi ko ndi umunyabyaha ndi umupagani ndi umuntu ukora ibitendo bibi ntago bari kwemera nafashe umwanzuro wo kwatura ndihana ndirega vuga ibyaha byanje mu izina vuga ko nari umusinzi nari umwibyi nari umusambanyi ndabyatura kandi kuva uwo munsi mbwira Imana ngo Mana ubundi ngira amahame muri njyewe
undi mukristo numwe cyarabikintu cyahamwe ndavuga ngo mana iki kintu nkoze singasubira kusura mu nzoga nabimboga yego nabagito yes reka none nshireho n'iryo jambo ngira ikinyabufura yes sinsubira mu nzoga kandi nazivuyeho kandi naratuye ngwaye zivaho kugeza uno munsi yego nubwo hagiye haba intambara zishobora gutuma nosubirayo ariko kuri uno munota nta kintu gishobora kunsubiza mu nzoga cyangwa ubusinzi amen kuko namaze kubimenya narabisogongeye nabigendeye mu gihe kitari gito ndabizi cyane imana izagufasha